Ariko urazi ino minsi mfite ibibazo pe, nkeneye gusengerwa, nkeneye inkunga y'amasengesho, kuko sasa nawe ari kunsengera niwe twakoranye kino cyaha. Sike ndabigenza ute? Ndabigenza ute? Ndaba uwande njyewe? Dore ikibazo cya mbere, bofu wanjye niwe washatse kumvumbura. Icya kabiri, kariya kagabo nako ngo ni Muraba, nako kangeza aha. Uwa gatatu, dore nkumi mutumishi nawe ari gusenga amasengesho yafashijwe, ngo yashyizemo Ivete. Ese bino bintu pe ndabigenza nte? Ariko ugoye cyane ni uyu bofu wanjye, kuko umuntu ndashaka yamuvanaho, ndashaka yamuvanaho, ndashaka ya. Yewe gawe, ko bukera hari nda burakeye cyane. Rukara, egera hino, egera hino nkubwire gakeya. Aje musaza. Gara hano. None ko ndi kumva mu nda byabaye nabi, ntahari watetse? Rwose ko nari nateguraga nawe, uruko nta mu gitondo kare cyane, ntawe nategura ibyo kurya. Ko wabyukiye none? Nabyutse ndi gukora isuku hano mu nzu. None burwo ndirwa ntariye. Rwose ko tugere vuba vuba. Oya, manza wanzanira inkweto kwanza mu nzu nambare. Zirasize? Oya, ntabwo zisize, nazo nari ngiye. Ngazitera umuti vuba vuba, hari aho ngiye kujya. Ariko ko hari umukobwa tuziranye wampaye nimero y'umwicanyi, esike sinanditseho nde? Esike nta kuntu yankorera bino bintu koko? Bamwakora ngira izina rye, ngira izina rye huko Rudodo, zimwakure numve nimba bankorera kano kazi, mwakure numve. Mana mfashe, Mana mfashe abehe wanyu. Mana nani mbona nkize bino, ndagushima pe. Alo? Oji. Rudodo. Yoji. Ni wewe cyangwa? Ah, wowe nyine surinde ko ndi kumva arakajwi k'umwana mutoya cyane, urinde. Ewe, hari umuntu wampaye nimero yawe. Ese ni wowe uba gukora aka kazi? Akaye kazi mama babisi niga, akaye kazi nyine mvuga nyine wewe. Cyangwa kugwa akazi k'amafaranga mani, fasha. Uvuze ngo iki nyine? Ndi kugushaka mbega, ndi kugushaka mani, ndi kugushaka mbega umvanireho umuntu mani. Ah, nimbaraka jobu, nimbaraka jobu, nje wanyitaga Rudodo, ndadoda bro, ndadoda kabisa. Wambwira aho uri ku cyapa nyine ngahita nirasa amahudo, ngahita ngutarukira. Ewa, ntutubona ntute kandi bya fasta fasta, mbega nshaka umusenzi ave mu nzira. Ah, twabona nute mubyeyi wanjye, twabona nute. Sasa ubwo mbwira ndakubona ute mani? Uvuze ngo iki sinumvishe? Ndakubona ute? Ndakubona ute? Ahubwo nyine wandangira icyapa uriho, mbwira sa amahudu ngahita ngugeraho ji. Ni hano hakujya, hano hakujya mbega. Hakujya nyine bro, njimba ndi mu kadugu rutimba nibereyeho, ahantu iwanjye nimereye fresh. Nyine nawe wambwira nimba uri mu kazeru ngahita nihata ibyapa ngahita ngubona. Namara inite garankiranye, siba ndakura inite hehe pe. Nakura inite hehe? Nakura inite hehe? Nakura uyu mugabo sinanje kugura inite koko? Bose rero bagiye kuzisiga umuti pe. Kandi wari umbwiye ngo zirasize. Ntabwo zari zisize neza. Ngagira vuba vuba hari aho ngiye kuja. Aho ugiye kuja menza ari kure cyane. Ntabwo ari kure, ni uko udagomba kuhamenya. Ntabwo n'umuseko utananywe na ka cyayi bose. None uzi ko utagatetse nyine. Uri kubigenda kuba ari cyayi gukora amasuku. Ndetse no gukora amasuku nari ngiye kugateganya nzi ko turirirwa na hano none uransize. Aya wasigiza inkweto gusa ujye kureba inshuti zanje mu santere. Nigira vuba vuba kandi. Ngorera kandi be n'umutari musini warimo ka cyayi. Nikaba karimo kazana nako manza nakankota ngende wenda mu nda hari ikintu kirimo. Gira vuba gira vuba. Gira vuba rwose. Bakuzana. Ndagenda mu nzu urebe niba urabona agacayi mu nzu. Shaka utazinogeje kandi wewe urava ku kazi. Utazi gusiga inkweto we. Sendaja mu centre ntariye tu. Musaza, ko ndi kubona n'icyayi kitari cyasha. Burungu ico ntago nkikinyweye. Ico ntago nkikinyweye pe. Mukozi utazi gusiga inkweto ewe. Umuntu utazi gusiga n'inkweto rawe yazaje aramenya akazi ko mu rugo neza. Kaduru gukweza zaje araza ngo muhembe kabisa n'inkweto zamunaniye. Kubona banyaka. Halo Kadomarere. Imuhira twaturi kumva kabisa. Yani gucana ni kwambara inkweto hari aho nanjye ndi kugira ntemberere. Uri hafi se ni uri hafi? Ihute rero banguka banguka. Ihute nanjye ntari nagenda nenda kugenda. Sawa. Umuntu waje kundeba ni umuhorora ko wabona akazi kagiye neza ra. Ahanza buriya none turirirwa turanywa hari banza amakuta gabonetse. Kambe ndetse no kugenda manze namurinira gere hano kabisa. Era ndi kubona ibintu bimeze neza. Nje kugura inite nje bofu ndahamvana wani cyana cyakunte bana mu nzu yanjye. Uranyakuye. Ko ndi kumva wigize ikimama gifite ukuntu ukaba uri kubura n'ibintu yo amafaranga garahari nuko umva amafaranga garahari nuko nje ndi mu rupangu nanjye kugura akayinite ubwo nkwakure ahubwo adresse hano mu rugo uzamukiye hano mu Kigali ku rupangu turuhari niho mu rugo ubwo umva fata tega kamoto ndishura mfite amafaranga ndakwishura. Umva cyakiri mama cyanze ndagaswi wabuza kumiti. Oya wewe ndakwishura turekana n'ibyo basi nizo inite ndazigusubiza ko mfasha. Bro reka nihanike ibyapa nyine ngo ubite akazero mbite nikubita kwa dukuru noneho ndahita nza kugukwamirike. Gira vuba basi ndakurindiriye hano ku rupangu. Gira vuba mfasha. Aho ngaho namaze nyine se na cyane. Ngo basi ngwino mfasha. Mwana we. Siyabona raje. Bofu. Toka. Aho mzee. Gusa ko nabamenye se. None se niwe ndimenyesha ugenda unimenyeshaga ku bapagasi man. Uri kubyumva? None se mbere ubwira ngo nkurangire nanjye yo boss wanjye ari. Have ndo naje kwifotoza muno mani. Ahubwo boss ambwiye ko ari hano, mubwire ko mukeneye ndani no kwihuta. Sawa kanze muhamagara. Urabyumva? Sinzi ko ngenda kina n'abapagasi. Boss bari kugushaka. Hello? Wahageze? Ubwo rupangu injira ndani nyuma, ndi nyuma injira mbenga tubikore vuba vuba. Injira, injira. Ongoriki. Ingo ninje. Ikibazo cyawe ni ikihe? Basi umuntu ngozaho ibiganza bye. Mfasha basi, mfasha. Mfasha batari badufata. Nyine ndi ubi Babylon. Ndakubaza nyine. Arahari, amafaranga arahari wowe mbwira. Mbwira, cyari cyane tubana mubi. Cyane nshaka gukata umutwe kiveho. Kadomarere. Ni sawa boss. Ndi kukubona kabisa. Ndio. Amakuru? Sawa. Karibu mu rugo. Hasoye kabisa. Ni karibu mu rugo. Kwa karibye kabisa. Mbo nabonye mwanya kwimukanya. Ngukeneye sana boss, buriya uziko buno mwizi misi. Mbo twatuzi ko tuzabona amazi mu kwa 9 ariko amazi gari kuboneka ndiyo ariko ibiciro ndibona amarubuga ari kumanuka umucanga ngo turi kububona te. Ko ntagiye wari waza suri kumwira ngo amaguta gabonetse buri munsi kuzaga ari ibibazo gusa. Bose gihe icyo usanze naruriye subuzi ko gabonetse se. Ariko rero rya gukibagirwa ko na boss wagomba kujya. Boss nahuye nakabazo. Mfite akabazo suzi wa mudamu wira ruguru gucya irahepfo. Utuzanira ubona haga amakuta ganzanira imari. Mucyanga gwe gwakundaga kubona mama makuta sana. Ariko mwizi misi man boss namuhaye aya makuta na nubu ndiye yanzanira umucyanga. Uko ejo bundi niho nagiye kumureba amba umucyanga. Ni ikibazo ko yakumbwira ebani iyo turi gusohokana mbaga ndi gusohokana mushikiwe cyangwa plutôt nanjye mbaga ndi gusohokana mushiki wanjye nangwa ni mama mba ndi gusohokana nawe bura byanjanze boss. Icyana kibahanga hamwe urupangu. Yabaga hano.